Dutangiye mu rugo rw'umugore witwa Evelyn ndetse hari n'umusore witwa Pedro uba waje gukora amazi muri urwo rugo rwo kwa Evelyn. Ako kanya Evelyn akaza ndetse ubona ko ari gukarangira akanyobwa cyane. Uwo musore witwa Pedro aba arimo arakora amazi ahantu muri lavabo hasi, noneho umukobwa aba yambaye biri sexy, noneho ashaka gukurura uriya musore Pedro arebe ko yamufata, akavuga ati se ndamufatisha gutera, ndabigenza gute ko uyu musore namukunze kandi ko mushaka cyane. Ako kanya agahita avuga ati kanze nshaka uburyo bwose mukuru. Ako kanya akahita aza aho Pedro aba ari, nuko Evelyn akavuga ati ese nakuvugishaho gatoya, none se byakunda ko waza ukagira ikintu nkwereka, ukagira ikintu mfasha. Ako kanya Pedro we ntabwo aba yabonye sinyare umukobwa cyangwa se uyu mugore aba arimo aramwereka Evelyn akamubwira ati ngwino nkwereka akantu mfashaho gatoya. Umuhungu akavuga ati okay nta kibazo reka nze. Nuko Pedro akimara kuhagera, nuko umukobwa gukomeza kumwikaraga imbere amwereka sinyari zose yuko mushaka ndetse ko hari ikintu ashaka amukorera, ubona ko umukobwa ndetse yashimye uyu musore cyane. Nuko ako kanya itamubwira ati none se niki ushaka muri aka kabati? Ngati ndahagera nakiguhereza. wowe yaha ikintu nshaka nuko njyewe wanzamura ukangeza aho ngaho nkakifatira nta kibazo. Nuko Pedro akavuga ati se uyu muhungu uyu mugore arashaka iki? Nuko Evelyn akomeza kubwira Pedro ati mfasha rwose nta kibazo unzamure noneho njye nkikuriremo nta kibazo. Ubona ko Evelyn kabisa ashyushye cyane. Ako kanya Pedro ahita azamura Evelyn akahita afata icyo yashakaga gukuramo. Nuko Pedro akavuga ati ibi se si bihagije, nasubira mu kazi kanjye. Nuko umukobwa akamubwira ati oya nta kibazo, ariko rwose uri umusore mwiza nakwishimiye. Ariko Evelyn akomeza kuvuga. Pedro ibyo ntiyabitindaho, asubira mu kazi kiwe. Ako kanya Evelyn agahindukira akamubaza ese nta kindi kintu we wumva wifuza? Nuko Pedro we akavuga ati nta kibazo ntacyo rwose, cyangwa se wenda umpaye amazi nabyo byamfasha. Ako kanya Evelyn ahita asuka amazi mu gikombe, yamara gusuka amazi mu gikombe Pedro akahita avayo aje kuyatora, akahita afata amazi. Ako kanya umukobwa rwose biba byamurenze, ashaka uyu musore cyane, akomeza kumugaragariza yuko ari kumushaka. Ese ibi biraherera hehe? Kora subscribe kuri iyi channel dukomeze tubane, ujye ukomeza ukurikira udufilime nk'utu ngutu twa buri munsi. Ako kanya umusore akomeza amubwira ati iyi tiyo yawe rwose ndabona nta n'ikibazo cya danje ifite, ahubwo sinzi impamvu wampamagaye. Ati Evelyn akavuga ati oya ongera urebe neza, wasanga ifite ikibazo runaka kandi gikomeye. Nuko Pedro akomeza kwitegereza ukuntu Evelyn arimo arigira imbere yiwe ndetse n'ukuntu ateye byose, akavuga ati oya nta kibazo kandi ndabona umeze fresh. Ariko Pedro akomeza kuvuga. Nuko Evelyn akavuga ati ese wanyemerera nkakwereka ahantu tujyana? Wanyemerera nkakwereka ikintu unkwereka ukankorera? Ako kanya Pedro we biramucaka, akavuga ati ntago nzi gusa ntari bindaje. Nuko ako kanya y'amazi Pedro asigaje Evelyn akahita yanywa. Gusa ubona ko Evelyn rwose yashimye uyu musore. Nuko Pedro ako kanya yisubirira mu kazi kiwe. Gusa umukobwa akavuga ati ese, akomeza atekereza avuga ati uyu musore rwose ateye neza. Ariko Evelyn akomeza kuvuga ndetse yitegereza uyu musore cyane, avuga ati se ubundi bwo waje nkakwereka ahantu tujyana? Ako kanya Pedro ahita ava hahandi yarari arimo arakora. Umukobwa akomeza amubwira ati ase nyamara waretse nkakwereka akantu mfasha? Umusore akavuga ati rwose. Pedro aravuga ati nta kibazo. Gusa umukobwa akomeza kubwira Pedro ati urabona rwose sobuja ntawe uhari kandi nitwe twenyine turi muri iyi nzu. Ako kanya Evelyn akomeza gukora ku matuza y'uwo musore amubwira ati rwose wamfasha tukaba turi kumwe
kandi cyane yuko njyewe nakwishimiye, ubona ko rwose Eveline ari kuvuga ati ndashaka yuko binkorera cyane rwose. Ako kanya umusore ahita agenda, noneho Eveline akomeza amwitegereza guhera inyuma, kubona ko yashize bikomeye cyane. Arimo aravuga ati uyu musore rwose ndamushaka, tubaye turi kumwe byaba ari sawa cyane, cyane ko nabonye arenze na bosi. Nuko ako kanya Eveline ahita amufata akahita amusanga aho agiye, bagahita batugera ku rundi ruhande. Pedro arimo aranywa ji, yicaye ari kunywa ndetse anarya, nuko akomeza yitegereza ibiri aho ngaho ndetse ariko akomeza anarya, nuko akomeza atekereza ku kazi kiwe kari aho hafi. Ako kanya Eveline akahita avayo, nubona ko rwose afite ingendo idasanzwe, akaza akaturuka inyuma. Pedro akajya atangira kumufata ku ntugu ndetse ari kumumasa, abona ko ari kumumasa rwose, ari kumuhereza keya. Gusa umusore we ntago we ari kwita cyangwa se ari kubanza kureba situwasiyo iri aho hafi, we biba byamucanze ibintu mabuja wiwe aba arimo aramukorera. Akamubaza ariko ibi mwampaye birahagije rwose, ndakeka ibi ngibi rwose nabibashimira. Aho kanya umukobwa akahita avuga ati rwose ntugire ikibazo, ahangaha turi babiri kandi rwose byaba ari byiza kuba ndi kumwe nawe, kandi ibi ntabwo ari ngombwa ngo nshimire, cyane yuko turi babiri ahangaha twese twakwiye kwisanzura. Umusore akakomeza amubwira ati rwose ariko ntago ari byiza cyane yuko ufite umugabo. Nuko umusore biba byamucanze akibaza ati se ibi ni ibiki uyu mumabuja arimo arakora? Njyewe byanyobeye cyane rwose. Ariko Pedro akomeza kwibaza anatekereza kuri situwasiyo iri aho hafi rwose. Ako kanya mabuja we akahita agaruka, yamara kugaruka noneho akavuga ati ese wagerageza n'utungutu ngiye kuguhereza. Abazanye utuntu tumeze nk'utusinakisi agiye kumuhereza, nuko akahita atangira kumurisha amuhereza keya cyane rwose. Akamubaza ati se utu tuntu urumva tutaryoshye, urumva tutameze neza? Ubona ko rwose mabuja afite ikindi kintu ashaka kuri uyu musore. Nuko Pedro we biba byamucanze, ari kwibaza ati se ibi ni ibiki? Ibi byamucanze akavuga ati ariko mabuja ndagushimiye ku byo mwankoreye byose ahangaha, ariko ibi ndakeka bihagije. Nuko Eveline akomeza kubwira umusore ati rwose nta kibazo, kandi kuba turi kumwe ntugire ikibazo cyane rwose ko na boss adahari, twaba turi kumwe ntabwo umugabo ahari rwose, byaba ari ibintu byiza kandi cyane. Nuko Pedro akomeza avuga ati ariko urabizi ni umupolisi, isaha n'isaha yaza, ahubwo reka njye gusoza akazi kanjye, nimara kugasoza rwose ndaza tuganire, ariko gutya ndabona bisa nkaho ari ukurengera. Nuko Eveline akomeza avuga ati oya yewe ntugire ikibazo, kano kanya kuba turi kumwe ni ibintu by'agaciro, kandi njyewe navuga bakanakongeza cyane yuko wowe wazajya uhora uza n'ahangaha, kandi nawe wabyanze rega buri munsi igihe nazajya nkubwira mu gihe atanahari. Nuko ako kanya Eveline akomeza gufata umusore ku ngufu ashaka yuko agira ikintu amukorera. Ako kanya umusore akavuga ati wapi ntabwo bishoboka. Nuko akahita yisubirira mu kazi kiwe, ubona ko yarakaye, situwasiyo iri aho ngaho itangiye kumuteza ikibazo. Ako kanya Eveline nawe akahita ahinduka, none se ngo nakuzanye gukora iki? Ako kanya na Pedro akavuga ati ibi bintu uri gukora rwose ni amahano, ntabwo ngiye ibi bintu njye mbishaka, ikintu nshaka ni ukora akazi kanjye ngataha. Nuko ako kanya Eveline nawe ahita ahinduka avuga ati none se unakuzanye gukora cyari akazi ubona gahari? Ikintu njye nakuzaniye ahangaha ni uko dukwiye kuba twakwitanaho kano kanya, tukaba turi abantu bari kumwe. Ibyo bintu ibintu kandi nawe uri umuntu mukuru, ni ibintu wagakwiye kuba uzi. Ako kanya Pedro we ntabwo ari kubyumva, avuga ati ariko urabizi ufite umugabo w'umupolisi, ese adusanze muri ibi bintu wavuga ngo iki? Ese wasobanura gute ibi bintu turimo? Ako kanya Eveline akavuga ati rwose ariko wishaka kwigira umwana nawe, ariko ntawe uhari, ibyo ndabizi. Nuko Pedro akomeza amubwira ati ariko mabuja wambabarira cyane rwose, ibi bintu
ntabwo nshaka kubikora kubera yuko umugabo wawe nawe uramuzi. Nuko Evelyn akomeza kubwira Pedro, ariko wowe kano kanya njyewe nakuzanye njye nawe ube unyiteho nta kindi, cyane yuko nzi ahantu umugabo wanjye yagiye kandi yagiye ahantu kure, kandi njye nawe twamarana umunsi wose ndetse n'iminsi n'ibiri. Nuko Pedro akamubwira ati wamfashije ngakora ibyanzanye ko nashaka guserera na boss. Nuko Evelyn akomeza avuga ati okay sawa nta kibazo, gusa ikintu nshaka rwose kano kanya wakwiye kureba situation iri aha ngaha. Ese ubundi uri kubona ndi mubi cyane ku buryo tutagira ikintu tuganira? Ako kanya umugabo wiwe ahita aza amutunguye, akahita amubwira ati boss sheri ndimo ndaganira n'umukoresha wawe amubwira ati agira akazi keza kandi ibintu arimo arakora ni ibintu byiza. Nuko umupolisi ndetse akaba na nyir'urugo aho ngaho akakomeza amubwira ati rwose nta kibazo niba ari gukora akazi neza ni ibintu byiza. Nuko Evelyn we ahita ahindura ikiganiro ndetse biba byanamutunguye cyane ukuntu umugabo wiwe ahise aza ako kanya. Nuko Pedro akomeza kubitegereza. Nuko Evelyn akomeza atakagiza uwo musore amubwira ati ni umuntu mwiza kandi ibintu byose wamubwiye abikoze neza. Nuko nyir'urugo akomeza amubwira ati okay nta kibazo, kandi niba ari byiza gukomeza gukora akazi neza nk'uko twabishatse, kandi ubu nsubiyeyo. Ako kanya ahita ahindukira akareba Pedro ati wabibonye ubu ngubu aragiye kandi ni njye nawe kano kanya ndaje dusubire, reka banze agende mu kazi turasubira. Ako kanya Pedro aribaza ati se ahantu naje gukora naje noneho mu biki ko byancanze ibintu naje gukora ahangaha, byakomeje kumucanga. Nuko bakahita batugaragariza ku rundi ruhande. Ako kanya Pedro arimo araganira na mabuja, nuko uwa polisi ndetse akaba na nyir'urugo akahita aza amubwira ati sheri rwose cyamusubira mu kazi, turaza gusubira kandi araza kubikora neza. Nuko nyir'urugo akomeza abwira Pedro ati biraza kugenda neza cyane rwose, komeza ukora akazi, nugasoza amafaranga ndaza kuyaguhereza cyane rwose ntugire ikibazo. Nuko Pedro akomeza amubwira ati nta kibazo, reka nsoze gukora radiyo turaza gusubira. Akahita amusuhuza ndetse n'uwo umupolisi akahita guhobera umugore, akomeza amubwira ati nta kibazo turaza gusubira. Ariko Evelyn akomeza kubwira umugabo wiwe ubona yuko rwose ari kumuryarya, ariko ukabona ko Evelyn afite agatego ari gushaka gutega uyu musore. Nuko ako kanya ahita amusoma ku itama, ubundi akahita yigendera. Umugabo we akahita yigendera. Pedro akomeza areba situation iranga yamucanze. Komeza ukurikirana filime kuri Iminota 50 TV, ukore subscribe dukomeze tubane. Ciao turaza gusura mu gace ka kabiri kagaruka.